ibihe byiza nshuti bakunzi ba Precision TV uyu ni wa mwanya w'ikiganiro The Grace mugezweho nange Jocelyn Kabageni ndetse na JP kuri camera nkuko musanzwe mubizi rero tubagezaho topic of the day the guest of the day tukanabagezaho and what's trending in the gospel industry uyu munsi rero tubafitiye umutumirwa udasanzwe ntimucikwe ntimuje kure stay tuned Umuramyi Arsène Tuyiringire wamenyekanye cyane nka Arsène Tuyi yavutse tariki ya 28 Ukwakira mu mwaka w'1992. Arsène Tuyi uzwiho kuramya Imana mu ndirimbo ze ni umukristo mu itorero rya Evangelical Restoration Church aho ari umwe mu bayobora gahunda yo kuramya no guhimbaza abenshi bita worship leader. Tuyi yabwiye Precision TV ko yatangiye umuziki akiri muto cyane yiga muri secondaire ariko indirimbo ye ya mbere akaba yarayisohoye mu mwaka w'2016 ariyo yise Umujyi wa Mashini. Muri uyu mwaka kandi nibwo yabonye igihembo cy'umuhanzi w'umwaka ukizamuka Groove Awards. Arsène Tuyi yagiye akora ibitaramo byinshi bitandukanye kimwe mu byo yise Umujyi n'Amashimwe aho yakoranye n'abahanzi benshi batandukanye Patient Bizimana, Gabi Kamanzi n'abandi benshi cyabaye mu mwaka w'2018. Uyu muhanzi nanone azwi ku ndirimbo nka Karuvari, Naranyuzwe, Amagufa Yumye n'izindi nyinshi yagiye akorana n'abahanzi batandukanye nka Waramutse Rwanda yakoranye na Israel Mbonyi. Ntimujye kure turamwakira mu kiganiro The Grace mutegurirwa na Precision TV mukakigezwaho nanjye Jocelyn Kabageni mbibutsa gukora subscribe, like ndetse na share. God bless you. Tangira wibwira bakurikiye The Grace. Ya murakoze nitwa Arsène Tuyi. Arsène Tuyi Imana ishimwe. Imana ishimwe. Amakuru. Amakuru ni meza cyane. Umeze neza. Eh na unashimira Imana. Yego. Si Arsène Tuyi mu busanzwe ni muntu ki? Umusore umeze gute umusore ushimira Imana Arsène Tuyi ni muntu ki? Umuntu uri kukureba amenye Arsène Tuyi ninde? Yaha. Nkuko muri kubireba Arsène Tuyi ni umutipe w'igikara nkuko benshi bakunda kuvuga ngo umutipe ni umusore w'igikara. Usengera Restoration Church Masoro ni umunyeshuri. Ndiga mu mwaka wa gatatu muri University of Kigali mu bintu bijyanye n'icunga mutuma kuna kwita economics. Yeah. Arsène Tuyi rero tujya tugira gace ko kuganira n'abahanzi se cyangwa n'abatumirwa b'umunsi bakagira ikintu badusangiza twajyaga ngo uno munsi utubwire ese kuramya gukwiriye n'ukuhe. Oh yeah, wenda ndaza kuza gusobanura kino kintu nkoresheje Bible muri mu Baroma igice cya 12 murongo wabo aravuga ngo mutange imibiri yanyu nk'ibitambo bishimwa n'Imana ariko kuyikora kwanyu gukwiriye ariko mu cyongereza baravuga ngo ariyo true worship numva ngiye worship nyayo ari ugutanga umubiri wawe nk'igitambo kizima cyera gishimwa n'Imana ariko kuyikora kwawe bikwiriye yes ukumva byakorwa mu buhe buryo ese urumva nyine kuramya gukwiriye bikorwa mu buhe buryo umuntu ushobora kureba ukumva ati ngewe Arsène Tuyi uyu muntu koko araramya bikwiriye n'umuntu umeze gute ya icyambere no umuntu ufite ubwo buzima nkuko nandi kubivuga burya cyane cyane namunyarwanda kivuze neza icyuzuye indani gisohoka hanze no umuntu ubonaho
ikintu cyose gishobora kugufasha urugero hari abantu bajya bumva worship ntaga ari kuririmba gusa umuntu ashobora gutanga ari gukora worship umuntu ashobora gukunda iyo ngiyo ni worship umuntu ashobora kwiriza nayo ishobora kuba worship ari kubikoranye umutima wawe wose atari kuvuga ngo no kubikora kubera runaka cyangwa ikindi kintu ya ndumva ari gutyo ngiye nabivugaho ego arsenti nk'ibyo twahe turi kuvuga rero ukuramya gukwiriye wadufasha ukabiri relatinga ni jambo ry'Imana cyangwa se we nka arsenti tuyinkumuramye cyo ntekereza cyo no kurumuramye yes we relating rero kuri bible utubwire se bijyana gute cyangwa se no muri kaya yawe yo kuramya bifatanye gute bigenda gute bana nkuko nayemaze kubivuga ni kwa ni ya mbese ni wa murimo wo gutanga umuriro nk'igitambo kizima cyaragishimwa n'Imana ariyo true worship ubikitaye nuko mu cyongereza bivuga ariko nanone hari ibindi bintu tudakwiriye kwirengagiza wenda tugendeye kubyo benshi tumenyere iyo bavuze worship team duhita twumva ko ari abantu bagiye kuza kuririmba nabyo ni kimwe ntago ari kuvuga ngo niyo main ariko ni kimwe muri byo ni kimwe muri worship mbese iyo umuntu avuze kuramya kuramya ntago umuntu burya aramye ikintu kimwe gusa ntago hari benshi iyo bavuze kuramya bahita bumva Imana nange na umuntu ashobora kuramya undi urugero no kuvuga mbese ubwiza bw'uwo uwo muntu kenshi tujya tubyumva hari abantu baramya abandi hano mu Rwanda turabazi akamuvuga ati ati yabatari wo mbana narapfuye n'ibiki bindi icyo nemera nuko kuramya ntaguramya Imana gusa ukeretse iyo bishyize muri iyo context ariko ikintu nemera nuko buri muntu ushobora kuramya umuntu ariko njye nk'ibyo nkora ndamya Imana yes arsenti hari indirimbo wumva turirimbira cyangwa njye nkubwira iyo numva yamfasha ngira okay niba nta kibazo waturirimbira may the way ego numvise uririmba neza hari uwo yafasha nange yaramfashije ego are you made a way when I backs against the wall and it looked as if it was over you made a way and we're standing here only because you made the way you made a way when our backs were against the wall and it looked as if it was over you made a way and we're standing here only because you move mountains you call walls to fall with your power you perform miracles there is nothing that's impossible and we're standing here only because you may move mountains you cause walls to fall with your power you perform miracles there is nothing that's impossible and we're standing here only because you may the way you may our way I don't know how, but you did it. You made a way. I don't know why, but I'm grateful. You made a way. Urakoze cyane tu. Murakoze namwe. Udusheje umugisha cyane. Imana iguhereze umugisha. Namwe kandi. Nkuko ino ndirimbo rero bitubwiye, God has made a way. Ni nayo mpamvu turi hano. Ndakeka ko Imana itaza kubijyamo ubushake ntago twari kuba turi kuvugana nge nawe cyangwa se abatureba ntago bari kuba bakabaye bareba ibi ngibi ariko God has made a way and we are grateful. Amen. Thank you so much. Anytime. And mbere yuko rero tugusezerera hari ikintu waba wateganyije kubwira abantu badukurikiye ijambo se ryo gushimira cyangwa se encouragement cyangwa se ikintu waba watekereje kubwira abadukurikiye. Yeah, icya mbere nabashimira mwebwe kuba mwumvise ko hari icyo nagira kugira ngo nsangize abandi ni amahirwe reka mvuge gutyo. Ikindi kintu nongera kubwira abantu bari gukurikira bose basome 1 Peter 2:9 Petro wa mbere 2:9 We are a chosen race. Yes. Thank you so much. Imani gumeriza umugisha. Namwe kandi.
Ikaze nanone muri ka gace kacu ka What's Trending in the Gospel Industry. Uyu munsi rero nkabana bazaniye amakuru y'igitaramo giherutse kuba kuri uyu kuri iki cyumweru gishize ku itariki ebyiri z'ukwa cyenda, aho umuhanzi witwa Bosco Nshuti yakoze igitaramo yise ibyo ntunze live concert. Akaba ari umusore rero uzwi ku wamenyekanye ku ndirimbo ibyo ntunze, akaba yari afite igitaramo rero kuri kino cyumweru gishize ku itariki ebyiri yakoreye muri Kigali Serena Hotel, igitaramo cyo kuramya no guhimbaza, aho yahesheje umugisha benshi cyane ndetse igitaramo cyitabiriwe n'abantu benshi. Akarusho kari gahari nuko iki gitaramo kwinjira byari ubuntu, akaba rero yarabonye Imana ndetse akaba yarahesheje umugisha benshi. Nkuko mubibonye rero ikiganiro kino munsi tukaba twari dufite ibintu byinshi bitandukanye, aho twagiriye amahirwe yo kuganira n'umutumirwa wacu Arsene Tuyi, akaba yatubwiye bimwe muri bimwe mu bintu akeka ko kuramya gukwiriye ukwariko. Akaba yatubwiye rero ko kuramya gukwiriye ari ugukuramya nyine uhereza Imana umutima wawe cyangwa se ukora ibintu wowe ubwawe wiyumvamo. Ndetse rero twagize n'amahirwe yo kwabwira What's Trending in the Gospel Industry igitaramo twabwiye rero. Nizere ko ikiganiro cyagushimishije. Niba iki kiganiro cyagushimishije rero, drop a comment muri comment box yacu, tuzaba twishimye cyane kuyakira. Imana ibahereze umugisha rero. Stay tuned mu biganiro byose bya The Grace, turabashimiye cyane. Ntibagiye gushimira Japi kuri camera, mwari muri kumwe nange rero Jocelyn Kabageni, ndetse turanashimira na video director wacu Kahani Mutesi. Imana ibahereze umugisha, ikomeze ibarinde kandi see you next time.